nshaka unkoreshe sport zinda unkoreshe ndashaka n'ikibuno nuko nakora sport ngona kazana ikibuno nkagira mu nda zero nkazana iki ibi binyenyezo byose bikava ubutaha none ni kuga simple kugira ngo azabe umuhanga sakinda zama iwana bishobora kuri uwimana ngo ubuyadu umva zaba ari impanga zakobwa gusa zaba ari zahubwo gusa that's fine okay nanjye ngiye kugenda nihata ubunyobwa Pepi imodoka igiye heko Ni gute umuntu aza kogesha imodoka umujinga kayifata kayitwara Nasu usanga wogesha hano cyangwa bayibye Inshuro nyinshi cyane ni hano nogesha Hano wogesha Akagufatanya narice ukaba umugore akaba umugore Ni gute rinda tambona